Well, twongeye kugarukana none abadukurikira. This is a J&J Media, ikiganiro ni Inside Business. Ngewe ndi Holy Steven turuka muri Ivory Business Group. Ubwo rero twatangiraga introduction ya Inside Business, twaganiriye ku bintu byinshi bitandukanye ndetse tuvuga what is a business and n'ibigenda bigaragaramo n'impamvu ukeneye kuyizamo. Hari ibintu rero twashojeho tuganira ibyo tugenda dukorera muri Ivory Business Group, ariko uyu munsi nkaba ngiye kugaruka kuri topic ishobora kubanziriza business, topic ishobora kubanza mbere yuko umuntu akora business, ariyo topic twise academic consulting. Academic consulting nicyo tugiye kugarukaho. ngo ese academic consulting niki, ese yagira uruhare gute mu kuba ikibazo cya unemployment gihari kigenda kigabanyuka, ndetse yagirira gute akamaro buri muntu wese aramutse ayikurikiranye. Ese igenewe bande? Igenewe abanyeshuri gusa, nta bantu banze bakeneye, cyangwa abandi bo bitari academic consulting bakeneye iki muri uyu munsi wa none? So nibyo tugiye kugenda rero dukomeza hamwe na Inside Business, guturuka muri Ivory Business Group. Ivory Business Group. Topic y'uyu munsi tugiye kusa nkaho tuganiraho muri Inside Business niyo bita academic consulting. Iyo tuvuze academic consulting, ubujyanama muri rusange ni ikintu uyu munsi buri muntu wese aba akenewe. Impamvu twatekereje academic consulting, hari ikibazo cy'uko abanyeshuri bamwe na bamwe bajya muri kariyeri zabo muri academic, ariko bakajyamo badafite true orientation. Iyo tuvuze true orientation, ni hahandi umuntu yinjira mu kintu ariko akaba atazi ngo se iki kintu, iyi industry ngiyemo ni industry izamarira iki, ni industry izashyigikira inzozi zanjye, ni industry izamfasha iki mu gihe ngeze imbere. Iyi service ya academic consulting itangirwa muri Ivory Business Group ihabwa abantu b'ingeri zitandukanye, cyane cyane abanyeshuri bagiye kujya mu mashuri yisumbuye, yaba abagiye kujya muri segonderi ndetse yaba n'abagiye kujya muri kaminuza, ndetse n'undi muntu ushaka kuba yavuga ngo kariyeri yanjye ndashaka kuyigira iyi ngiyi. Ni izihe factors hano ikigaragaramo? Icyo tugufasha ni ukureba koko izo factors zituma ujya muri iyo kariyeri mu buryo buri academic. Izo factors zirahari koko zituma ujyamo. For example, nimba uri umunyeshuri ukeneye kwiga wenda for example photography, mu buzima busanzwe ushobora kuba udakunda photography. Nimba udakunda photography wijya kuyiga, kubera yuko still numara no kuyiga uzaba utakiri interested nayo, ndetse nta nikizaba kikumotiva kuba wayikora, bizatuma muri wowe utayikora. Nutayikora hano tuzabibara nkaho wasting a time. Usabirimo wasting a time. Ahangaha uzahita ugaruka kuri investment yakozwe mu kwiga yaki, investment in photography. Ya investment wakoze izaba ari zero. Kuyikorera ritane nayo kubera ko ya photography utayikora izaba ari zero. Urumva igihombo cyo kugenda ahantu muri academic career runaka utigeze ugetinga consulting about it. Ni ukuvuga ngo mbere yuko ujya muri industry, yaba ari ubuhinzi, yaba ari amashanyarazi, yaba ari civil engineering, yaba ari industry iyo ari yo yose, mbere yuko uyijyamo, mbere yuko uyinjiramo, you need to know the feasibility of that industry. Keneye kumenya ngo se iyo industry ubundi ihagaze ku ruhe rwego. Uyu munsi ntishobora kuba ari industry icyerekezo cyayo gishobora kuba kirimo kigenda gisubira inyuma, noneho wowe wagerayo ukaba utanatekereje kuba uzazanamo innovation.
muri academic consulting za factors zose zigenda zigufasha kukuba uzamenya ngo iki kintu ngiye kwiga koko ndagikunda. Cyo ni cyambere. Iyo ugiye kwiga ikintu ukunda mu ishuri bibe muri kaminuza cyangwa muri secondaire bituma ubasha kubonamo ubasha kuba motive kuba wakinovatingamo, kubera yuko innovation cyangwa hano muri bino bihugu byacu African entrepreneur, being entrepreneurship or being entrepreneur birasaba guhasoringa igihe kinini, kubera yuko facilities ntago zihagije. Ntago buri muntu wese arumva yuko akwiriye gufasha umu entrepreneur. Bivuze ngo kwinovatinga muri industry udakunda ntago ushobora kubona motivation. Iyo academic consulting rero niyo uyu munsi wa none abantu bakwiye kumva bakamenya ngo ese kugira ngo menye ikintu cyangirira akamaro cyangwa kujya mu kintu nkunda birasaba iki? Birasaba kugira ngo menye yuko koko cya kintu gikunda. Uzamenya gute cya kintu gikunda? You need academic consulting. Niyo mpamvu we are here to guide you. We are to know you, and we are here to know if this thing is useful. We are here to show you the feasibility of that industry. Ushobora kuba uri muri industry utazi ngo feasibility yayo ni yi. Ushobora kuba uri muri industry utazi ngo izamvana hano injyane hano. Ariko hano muri academic consulting tuba turi ku ngingo ebyiri zigiye zitandukanye. Tuba turi kuri ingingo ivuga ngo you and your business. Ariko noneho tukagaruka tukavuga ngo you in your business. Wowe muri business uzaba ufite mu maroki muri business ya. Iyo tuvuze yuko impamvu academic consulting uyu munsi barimo kuvuga ngo ni nayo ntero ihari kandi ni nacyo gisubizo ko buri muntu yakwihangira umurimo muri bya bindi afite, mu rwego rwo kuvuga ngo ngiye kugarura investment yakozwe muri ya education. Iyo winjiyemo umeze nkaho ari umuntu ugusunitsemo, biragoye kuba wakoramo innovation ndetse biragoye kuba wanahangamo umurimo. Niyo mpamvu abantu bamwe bavuye muri izo industry bakagenda bakajya hanze yazo, uyu munsi bakaba batagira gute batakizikoreramo. Uyu munsi niyo mpamvu bamwe bahunze ibyo bari barize bakaba baragiye gukora ibindi. Unabivuga akavuga ati oya ibyo bintu no wibimbwira. Ariko my friend, ikintu cyabaye nuko wagiyemo udafite guideline koko ibi bintu ugiyemo urabikunda cyangwa ugiye kurangiza umuhango. Umuntu umwe twiyaze tuganira yarambwiye ati ubundi kwiga ni investment, ni nkuko washora amafaranga mu kugura inka, mu kugura imodoka, n'ubundi ubukeneye kubyaza umusaruro cyaki. Iyo hajemo rero yuko tekereza nawe warafashe amafaranga ukayagura inka, warangiza iyo nka wayizana ugahita uyijugunya, warangiza ukajya kuragira ihene, ni igihombo gikomeye cyane. Education dukeneye kuyifata as a kind of investment. Ni nayo mpamvu tuba dukeneye kumenya ngo this kind of investment nkeneye gukoramo, iyi investment ngiye gukora iri feasible runaka, sales forecast imeze gute, ese uyu munsi iyo industry, uyu munsi iyo investment ihagaze gute. Nicyo kintu kimwe muri academic consulting twebwe tugenda tugaragaza. Academic consulting ikeneye abantu bakiri mu ishuri, ariko abantu bakeneye cyane kuyumva. Abana benshi uyu munsi bafatirirwa imyanzuro n'ababyeyi cyane ku bijyanye na education cyangwa n'igihugu. Igihugu nacyo gikeneye kumva academic consulting ni iki. Ntabwo ari gufata umuntu ukamujyana mu bintu gusa. For which reason? Kubera yuko ari byo bihari.
icyo gihombo nanone kiracyahari. Uyu munsi amafandi yagiye aguriza amafaranga ibigo by'abanyeshuri cyangwa abanyeshuri bagiye kwiga, izo investment zigaruka gute igihe umuntu yavuye muri industry ntagende ngayikoresha? No kubera yuko ibyo bintu ntabwo biba byarizweho neza. So ikintu rero impamvu biba bikeneye kwigwaho, twebwe twazanye Academy Consulting Service kugira ngo tubashe kwiga kuri industry ugiye kujyamo. Nta industry nimwe muri Ivory Business Group ushobora kuzana ngo tureke kwiga ngo tukubwire ngo iyi industry igeze muri kino kigero gifatika, igeze hano muri buno buryo bugaragara. So ababyeyi ndetse igihugu twese dukeneye kuba twamenye yuko dukeneye kohereza abana bacu, dukeneye kohereza abanyeshuri mu byo bakunda, dukeneye kubohereza mu bintu bazavamo bikaba productive, dukeneye kubohereza mu bintu bazataha bakabyaza umusaruro, bagataha bagatabara imiryango yabo. Cyane cyane yuko twese icyo tuba dushoboye cyangwa icyo twigira hanini, twiga turi mu bukene kugira ngo tubashe kwikura mu bukene. Ikibazo gishobora kuba cyabaho, ubushomeri burimo kugenda buteza, ni ubukene. Ubukene buterwa n'iki? Ntabwo ubukene burimo guterwa nuko uriya muntu yagiye kwiga. Ubukene burimo guterwa nuko ibyo yize bitari mu kubyara umusaruro. Hano muri Academy Consulting ugomba kujya mu ishuri koko uri sure ngo ibi bintu ngiye kwiga nzabibyaza ubuhe musaruro. Hari igihe ujyayo wagira ngo nta nubwo uzi icyo bizamara. Impamvu iyi serivisi twazanye no kugira ngo tubashe gufasha abo bantu b'ingeri zigiye zitandukanye. So nshishikariza rero buri muntu wese kugana Ivory Business Group. Iyi consulting ushobora kuyibona online, ushobora kubukinga online ukaganira n'abantu bacu, ushobora kuza kutwirebera hagiye hatandukanye. Ama contact muzagenda muyabona munsi y'ikiganiro, ndetse andi yose azajya bahari, ndetse mushobora no kudusura ku rubuga rwacu www.yes.co.rw Youth Entrepreneurship Solution, mukagenda mubasha kubonaho amakuru agiye atandukanye, ndetse mukaba mwabasha no kuba mwakwisabira iyo serivisi ya Academy Consulting. Ushobora kuba ufite umunyeshuri uzajya kwiga, ushobora kuba nawe ushaka kuzajya kwiga ariko utarabashuwa y'icyo wajya kwiga koko cyazakugirira akamaro. Turi hano kugira ngo tuguhe factory zizatuma achieving good goals in your academic career. Icyo waba urimo cyose can be a business. Ubumenyi bwawe bwaba business, ariko ugomba kubyigaho mbere. Nibyo twavuga ngo skills cyangwa knowledge feasibility. Uzajya ukomeza kubona ibindi biganiro bigiye bitandukanye. So njyewe nari Holy Steven, ikiganiro ni Inside Business, nshimira Ivory Business Group, ndetse mukomeza kugenda muzabona ibikorwa byacu byinshi bigiye bitandukanye. Next tuzaganira ku bintu bitandukanye harimo nka career guidance. Ubundi career guidance ni iki? Kubera icyo abantu benshi ninde waguha career guidance, ese yayiguha muki? So ninde tuzakomeza kugenda tuganiraho. Ciao ciao, murakoze cyane.